Mu kiganiro mperutse gukora hari uduspeaker naberetse, ariko hari umuntu wifuje ko nshobora kutugereranya kugira ngo amenye ako yahitamo agura. Uyu munsi rero ndadufite. Hari akangaka nyine ka JBL ndetse n'akangaka ka Tribit. Akangaka, izi speaker zombi ni dutoya urebye, ariko kano ka JBL ko ni gato cyane ugereranyije na kano ka Tribit. Ibuka gukora subscribe kugira ngo dukomeze twungurane ubumenyi muri byinshi bigiye bitandukanye. Iyi ukurikiye ni Room Z, naho njyewe nitwa Robert Sangano. Mu kugereranya turaza kwifashisha ama features agiye agize tuno du speakers, utu du speakers twombi uko ari tubiri, aka ka JBL ndetse n'aka ngaka ka Tribit. Iyi JBL iyi ni ntoya ugereranyije n'iyi ngiyi ya Tribit. Nk'uko uri kuzibona ni gato cyane. Hanyuma ku bijyanye na connectivity, iyi ya Tribit ikoresha Bluetooth ya 6, hanyuma iyi ya JBL igakoresha Bluetooth ya 5.3, bivuze ko iyi ngiyi ya Tribit ariyo itsinda kuri Bluetooth. Hanyuma iyi ya JBL ikoresha uburyo bwitwa Auracast bwo gukonekitaho ama speakers menshi akoranye uburyo bwa Auracast. Iyi nayo ya Tribit ikoresha uburyo bwa Tribit, ariko nabwo bushobora gukonekita ama speakers menshi afite ubu buryo. Iyi ya Tribit ijyamo TF card cyangwa se memory card, mu gihe iyi ya JBL itajyamo memory card. Ku bijyanye na dustproof ndetse na waterproof, iyi ya JBL ikoresha IP67, mu gihe iyi ya Tribit ikoresha IP68. Birumvikana ko iyi ariyo iri kwirinda kuri waterproof and dustproof. Kuri call hands free, iyi ya JBL nta microphone ikoranye, mu gihe kano ka Tribit gakoranye microphone gashobora gutuma witaba telefone umuntu ari kuvugira muri kano gaspeaker. Zombi mu bijyanye n'uburemere ziranganya. Nkurikije uko nzifite mu ntoki nzumva, zose ziranganya uburemere. Aka ka JBL gashobora kuvuga amasaha 7 yonyine, mu gihe iyi ngiyi ya Tribit ishobora kuvuga amasaha 20 yose. Bivuze ko iyi ya Tribit ku kijyanye no kuvuga igihe kirekire iyirusha, kandi ibigomba no kuyirusha bitewe n'uko iyi ngiyi ya Tribit ni nini ugereranyije n'iyi ya JBL, ubwo byumvikane yuko ifitemo na bateri nini. Izi speaker zombi zikaba zikoresha ama app igihe uri gupairinga cyangwa se uri gushaka gucustomizinga equalizer, zose zikoresha app. So ku bwanjye rero nduhitamo, nahitamo iyi ngiyi ya Tribit kuko ifite byinshi iri kurusha iyi ngiyi ya JBL. Wibuke gukomeza kudukurikira ukora subscribe kugira ngo tujye dukomeza twungurana ubumenyi mu bintu byinshi bigiye bitandukanye. Nkwibutsa kandi ko izi Bluetooth speakers zose ushobora kuzibona ku rubuga rwacu, ari rwo www.roomz.rw, ukaba wakigurira. Komeza ugire ibihe byiza.